ariko iba twahuye kera twahuye kera ni umuntu wo muri famiye nyine waduhuje yabibonye kuri posite hanyuma arambwira ibi ni ibi cyane aramubwira nyine ari mu marushanwa aramubwira nyine ndi mu marushanwa aramusobanurira byose arambwira ati abantu ngomba kumusapotinga uko bishoboka kose yanyu biriya nyine mwabonye ese mu ndirimbo ze ukundiye nda hari ya kera yitwa Cinderella exactly narabikoze naripimye nsanga njyewe biruzuye imetero imwe na mirongo irindwi hanyuma ngezeyo barampima basanga nyine ntabwo byuzuye sinzi ukuntu byagenze haburagaho rimwe Inyarwanda TV twizera ko muri ari amahoro uyu munsi tugiye kuganira na Umutesi Leah umwe mu bakobwa 37 bari guhatanira kuzavamo 20 bazajya muri Boot Camp ya Miss Rwanda ni umwe mu bakobwa amaze iminsi cyangwa se iminsi nk'ibiri ishize nibwo yavuzwe cyane mu itangazamakuru bitewe n'uko umuhanzi wo muri Tanzania Ali Kiba yakoze post akavuga ati nyaboneka umukobwa wanjye mumushyigikire tugiye kuvugana rero byinshi kuri we ko yinjiye muri Miss Rwanda se Ali Kiba bahuye gute ndetse anakwibutse ko wakomeza kumutora kugira ngo azaboneke muri aba bakobwa nibinagenda neza yegukane ikamba tubahe ikaze rero mu kiganiro tugiye kujyana nawe Umutesi Leah tugaye ikaze mu kiganiro na Inyarwanda TV murakoze cyane meze neza meze neza fresheye ni zose cyane Umutesi Leah ni muntu ki Umutesi Leah ni umukobwa umunyarwandakazi w'imyaka 22 akaba ari umwe mu bari guhatanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda Amashuri se amashuri ndiga mu mwaka wa gatatu kaminuza wiga ibijyanye n'iki na travel and tourism management ubu ni ibijyanye n'ubukerarugendo ndo nimba mbyumva neza ni ibintu wakuze ukunda se cyane ni ibintu nkunda gutembera niyo mpamvu ni ahantu watembereye hagushimishije ngeze gukora tour y'igihugu cyose hari igihe ki hashize like umwaka ni urugendo usobanura ute iyo tuba wakoze ni urugendo usobanura ute kuko umuntu amabwira ati waracika ngo ni urugendo rushimishije kuko hari byinshi nize hari ahantu henshi nagiye menya mu gihugu mu kurushaho nyine kumenya igihugu cyanjye nagiye ntembera rero ngira experience ku hantu henshi nkaganira n'abaturage mpasanze bamwe na bamwe bakambwira uko babayeho ya ni ibintu byari byiza cyane muri secondaire wize iki neza turize nukuvuga n'ubundi wakomeje muri ya nzira yego tugaruke gato kuri famiye umwana wa kangahe muri famiye ufite ababyeyi bombi mutuye he ndi umwana wa kane mu bana barindwi dutuye Musanze akaba ari nayo ntara nyine mugaragariye muri aya marushanwa ya ukiri muto se wumvaga inzozi zawe ari izihe hari igihe kenshi umwana akora avuga ati nshaka kuzaba perezida nshaka kuzaba umuganga inzozi zawe zari izihe inzozi zanjye njyewe zari urebye zari kuba umufashoni dizayina ariko nkabikora undi n'umumodo hanyuma ikindi numvaga nyine ko nshaka kuzitabira amarushanwa byanze bikunze kuko hari mukuru wanjye ugeze kwitabira amarushanwa yo muri Belgique niho aba nyine yigeze kuyitabira hanyuma nyine ampa motivation ikomeye cyane ndavuga why not njyewe ntazajyamo nyine ngo ndebe ko nyine nanjye natwaye ibyo kamba mukuru wawe yitwa nde yitabiriye aya marushanwa hari igihe ki yitwa Gentil Uwizeye yitabira amarushanwa ya East African Belgium
Miss East African Belgium. Yeah. Hani muri bibiri na cumi na kabiri. Yagarukiye kuhe mwanya? Yageze mu finalist. Uravuga ko byaguteye ishyaka ukavuga uti nanjye igihe runaka nzitabira amashuri y'ubuvuzi. Cyane. Imanuro se noneho yaguhaye mbere yuko witabira Miss Rwanda? Yego. Yakubwiye iki? Narambwiye BU ukore cyane, fokasinga kuri project yawe. And then usenge cyane, Imana izabigufashamo, bizagenda neza. You have my full support. Yeah. Ariko se mukuru wawe abwira mu rugo ko agiye kwitabira amashuri y'ubwiza, bahise babyakira cyangwa baravuze ati umwana wacu waratunaniye kuko kenshi hari kriteri, hari ibyisha abantu bafite ku mashuri y'ubwiza, avuga ati amashuri y'ubwiza se wenda zararura umwana wacu mu rugo, bahise babyakira? Yego, barabyakiriye. Ni abantu bumva kandi ni abantu bashyigikira umwana muri talafite. So yarababwira ati njye kujya muri Miss East Africa Belgium, then baramubwira go ahead, tuzagusengera nk'ababyeyi, ufite full support yacu. Ya ntabwo bigeze bamugora cyangwa ngo bifate nabi, ni abantu bumva kandi bari very supportive. Reka tugaruke gato ku bijyanye no kubika imideri, uvuga ko wakoze ubikunda, wabikozeho? Nabikozeho. Nta Musanze n'inaha i Kigali gake. Hari nk'amashanwa y'ubwiza witabiriye? Amarushanwa yo kumika imideri, sorry. Yego. Ni nka yanyu? Nitabiriye CCA Style Awards, nitabira na Rwanda Culture Fashion. Ya ndumva ari ayo ngayo nitabiriye akomeye nyine azwi mu gihugu. Hari ibihembo watwayemo? Ntabwo byari ibihembo, ni nko kugenda nyine ukimurika na agence. Muri CCA twabaye aba kabiri. Aba kabiri mu cyiciro rw'igihugu? Ni amarushanwa n'ubundi ni ku rwego rw'igihugu, niko navuga ko havamo abantu bavuyemo ahantu hatandukanye mu gihugu, then bagahura bagakompeta, tuba ba kabiri. Then iyo Rwanda Culture Fashion niyo mu gihugu hose, n'abandi bazamo bakambika, ni show, ntabwo ari amarushanwa, ntabwo ari kompetisiyo. Byagufashije iki? Iyo ubaze nk'imyaka amaze mu bijyanye no kumurika imideri, byagufashije iki? Byaramfashije mu buryo bwa financially, twajyaga gukora ibitaramo bakatwishyura tukabona amafaranga. Ikindi byamfashije gukora ibyo nahoze nkunda kuva kera, nkora ibyo nkunda, then bimfasha nyine no kumenya gutambuka. Ubona ukuvuga ngo muri Miss Rwanda bakwitega mu bijyanye no kumenya gutambuka cyane. Yego. Ariko se iyo urebye ubona imideri ari ibintu byatunga umuntu ndamutunga, ariko mu Rwanda ntabwo biratera imbere cyane nk'ahandi. Ariko umuntu ubikora nyine bya kinyamwuga, ufite ahantu nyine akora amakonekisiyo menshi atandukanye, byamutunga. Ariko mu Rwanda sinzi ko byagutunga ijana ku ijana, kuko ntabwo biragera kuri levo bavuga ko byagutunga. Wavuze ko wakuze ukunda ibijyanye no kumurika imideri. Igihe kirageze rero inzozi zirahindutse ubibura biretse, kubera iki? Ntabwo navuga ko nabiretse, nuko nabaye mbihagaritse, kuko nyine nta bitaramo byabaga kubera iyi covid. Ndavuga reka mbe mbihagaritse, hanyuma fokasige ku masomo yanjye, then nyine nzabikomeze iyi korona ivuyemo ibitaramo byagaritse. Ariko wanavuze ko kubera mukuru wawe uvuze uti amarushanwa y'ubwiza yitabiriye, nawe hari ikintu yakuyemo, nawe ukavuga uti wenda reka nanjye nzagira irushanwa nitabire. Umunsi rero wanzura uvuga uti noneho igihe kirageze kwa Mutare Miss Rwanda, hari igihe ki? Kandi muri umunsi nanzura ko ngomba kwitabira. Warabyagejeje ubundi cyangwa uyu mwaka nibwo ubigerageje? Uyu mwaka nibwo mbigerageje. Muri za 2018 niwe ugeze witabira? Ntabwo navuga ko nitabiriye, kuko ntabwo nageze ahantu. Uwo mwaka nagiyemo ariko mbura uburebure ho gatoya, so biba ngombwa ko nsigara aho ngaho nyine. Ntabwo navuga ko nagitabiriye, kuko ntabwo nakompese n'abandi. Wagiye ariko wagiye kuri lisiti uriyandikisha? Nariyandikishije cyane, hari 2018 I think. Nari byabereye Musanze still, niho nari niyamamarije mu ntara y'Amajyaruguru. Ariko se mbere y'uko witabira Miss Rwanda, ni wari wabanje kureba ibyo umukobwa asabwa, nibura ngo ushaka akametero wipime? Exactly, narabikoze, naripimye nsanga njyewe biruzuye. Kangahe? Imetero imwe na 70.
hanyuma ngezeyo barampima basanga nyine ntabwo byuzuye sinzi ukuntu byagenze haburaga ukangana haburagaho rimwe uratashye rero watashye wivuta uwo munsi uravuga ko wakoze ukuntu ibijyanye n'amashanwa y'ubwiza barapimye basanga harabura santimetero imwe icyo gihe bavuga ko utemeye gukomeza watashye umeze ute natashye nababaye of course n'undi muntu wese wajyamo ashaka ikintu bikanga akakigerageza bikanga ariko nyine ndakomeza nizera mu mana ndasenga hanyuma ndavuga reka muri siporo rero izagaruka umwaka utaha metero zarageze ya wakoze siporo kuko nubivuga nakoze siporo nyinshi gusimbuka imigozi kujya ku ma YouTube ndeba siporo umuntu yakora kugira ngo abe muremure azamuka agasanga metero kavuga ndabikora nyine byose ako ngeze wacika intege nyine kuko ni igihe kinini umwaka wose urumva umwana ni igihe kinini ndabireka then nibwo naje kumva yuko nyine haje amahirwe ku bantu nyine bakuyeho ibintu byo gupima ndavuga why not nta joining ko nifitiye icyizere ikintu nyine cyari cyambujije ni icyo kintu ariko nyine ngize imana bagikuyeho ndavuga aya niyo mahirwe yanjye kuyafatira umutesi uravuga yuko wageze mu rugo ugakora siporo muri 2019 ntabwo metero zari zuzuye muri 2020 ntabwo zari zuzuye muri 2020 rero ntabwo nabonye ukuntu njyayo byagenze nari mbiza ukuntu byari byatangiye no kumvamo kubera nari nacitse intege mu kuntu kubera ikibazo cya metero cyangwa nawe cya metero kuko ibindi nari narakoze poje nari narakoze ibintu byose ama research ya hanyuma ikibazo cya metero nyine kibaye gutyo ncika intege mukuntu uravuga uti kamba ndarihebye noneho wicaye mu rugo usomye mu binyamakuru bitandukanye birimo na Inyarwanda ubona ko Rwanda Inspiration Backup Tegurance Rwanda yoroheje ingamba ziri mu bijyanye n'ibiro n'uburebure ukimara gusoma umutwe wawe haje iki umutwe wanjye hajemo ko ngomba kwiyandikisha nkajya guhatana ko mbonye amahirwe nari narabuze imyaka ishize ariko ngomba kubyaza umusaruro noneho uyu mwaka wakoze rero iyihe myiteguro mbere ko wiyandikisha igihe byose ni irushanwa ni rigari uhuriramo n'abakobwa benshi wakoze iyihe myiteguro hari ukuba ingamba zorohejwe cyangwa se ibyo bagenderaga wakoze noneho iyihe myiteguro uvuga uti reka noneho ninjiremo namara amasha imyiteguro nakoze harimo nko gukora practice kugenda ikindi kwitoza kuvuga nkajya muri miruwari nkavuga ndi kwireba kugira ntinyuke nyine ubwoba bushire ikindi ni ugukora ama research kuri misoranda zabanje kugira ngo mbashe kwiyungura ubumenyi nyine ndebe ibyo abandi bagiye bavuga bakora ikindi no kureba ibibazo bagiye bababaza nkabyiga ntabwo ari ugukopera ni ukwiyungura ubundi bumenyi kuko ntabwo wavuga ngo ugiye kwiga ibintu byose domene zose uzigeremo narabuze rero byaba byiza ngiye nkakora ama research ku bintu mbona bakunda kwibanda hanyuma no ku bindi muri rusange wamenyesheje mu rugo noneho ko ugiye kwiyandikisha cyangwa wabikoze mu ibanga ndi kumwe na mukuru wanjye hanyuma ndamubwira uzi n'ikindi nabonye kuri Miss Rwanda nyine bahinduye criteria zongendera ndavuga bakuyemo uburebure ahita ambwira uravugisha ukuri ndavuga hehe ahita ambwira ugomba kugenda ukiyandikisha aya mahirwe niyo ubonye yego mpita njyayo then mu rugo babimenye nyuma nariyandikishije bakubwiye iki narambwiye kuhaje tukuri inyuma ufite support yacu barambwira tugenda nyine aya mahirwe ubonye ntuzapfushe ubusa itegure bihagije kugira ngo uzabashe nyine kwegukana ikamba uriyandikishije batangaje ko ari abakobwa 413 wiyumva gute nta gitutu wari ufite uravuga uti nyamara ushobora kutarenga ubutaro wiyumva gute bwo guhangana kuri nkurikije uko nari nakoze n'amavidewo nabonaga nyine y'abandi ngewe nari nzi ko nibajya gutangaza nyine abakomeje bari bugendere ku ntara kwa kundi babikoraga akavuga aba bahagarariye intara aba bahagarariye indi noneho ngewe nkikompana ba bandi turi mu ntara imwe wari ubazi amavidewo yabo nyine si uko yacaga kuri kesito yego nari yarebaga nyine
narebo ukuntu nyine nakoze nkavuga aha ngomba gupasinga byanze kuze yego ya nagitu turebye ningeze ngira gusenga imana nyine yabimfashijemo ya bona ndatambutse ubonetse makoga ni mutatu nabarinyushye wahise no uvuga uti ndakora iki no kugira ngo ndenge abakoga mbonika makoga 20 njye muri butika natangiye kwiga ku mushinga wanjye cyane hanyuma nshaka n'andi ma ideas ku ruhande abantu bagisha inama abo nabyumva neza ngakora ama research atandukanye kugira ngo imyiteguro yanjye nyine ibe myiza ku buryo nyine nzakora ikintu cyiza kigatuma mbona iyo pasi wakomeje kuvuga umushinga cyane na mbere kujya muri misibano wanje kuwutegura umucamo cy'umushinga wawe ushingiye ku ki ushingiye mu gushyira urubyiruko cyane cyane mu buhinzi kuko urabizi urubyiruko ahanini muri iyi minsi no kuva kera bazi ko ubuhinzi ari ubwo abantu bakuze cyangwa se abantu bo mu cyaro cyane cyane ntabwo rero bakunda kujya mu buhinzi rero njye nkaba nzanye proje yo kubashishikariza kujya mu buhinzi cyane ko ari umwuga wagutunga uramutse uwukoze bya kinyamwuga ndetse mu buhinzi bugezweho n'umushinga witeze hiki uri guhatanira ikamba abanyamihigo ufite inzu zo kuvuga ati ndamutse mbaye nyamwuga uyu mushinga uri kubona aricyo uzafasha sosiyete yego uzafasha sosiyete kuko ni umushinga uje guhindura urubyiruko rukava mu myumvire kuko nk'uko mubizi mwese u Rwanda aho rugeze ntabwo twihaza mu biribwa so njye rero ndashaka kubashishikariza kujya mu buhinzi kugira ngo twihaze mu biribwa ndetse tube twanasagura n'amasoko ya rero numva bizagira impact nini ku gihugu atari ku rubyiruko gusa ahubwo no ku banyarwanda muri rusange bakora ubuhinzi n'abakora gucuruza ibiva mu buhinzi ya bizagira impact nini cyane bitume igihugu cyacu gitera imbere umutesi ubu ngubu turi kujyana ikiganiro nahoze ndeba kuri website mbona uri ku mwanya wa gatatu cyangwa uwa kane aho ngaho mu majwi yo kuri interineti no kuri serivisi ubiteranyije uri gukora iki kugira ngo nyine abantu bakomeze kugushyigikira nawe wenda uze ku mwanya wa mbere ni ugukomeza kwibutsa abantu nyine uko bantora ngakomeza nyine kwibutsa inshuti zanjye zikabwira inshuti zabo gutyo mu by'ukuri njye njya kwinjira muri irushanwa nabanje gushaka inshuti nyinshi kuko nari nashatse nyine na creatinze friendship n'abantu benshi kuko nari nzi ko hari igihe nzabakenera koko hanyuma nyine nibo ngenda nifashisha nkababwira mu ntore mu nshyigikire mubwire n'abashuti banyu ba ntore ya gutyo bakagira abantu uravuga yuko wabanje kurema inshuti umushuti nabonye izina gushyigikira ariko imbaraga ariko iba twahuye kera ni umuntu wo muri famiye nyine waduhuje kera gihe ki hashize imyaka nk'itanu mwahuye amaso ku maso cyangwa kuri chat amaso ku maso ni umuntu ushaka aho twahuriye ntabwo ari ngombwa ariko turaziranye nyine ni umushuti wanjye bisanzwe icyo gihe muhura se mwahuye n'umufana we kuva kera ndamufana ariko nyine ntabwo twahuye n'expectinga guhura nawe n'umufamiliye wanjye waduhuje ariko ntabwo ari njyenyine ari nk'ifamiliye nyine turahura gutyo ya turamenyana hari igihe kenshi umuntu muhura aribwo bwa mbere usanzwe uri umufana we ukanatwara akademiro tubara agatwaye icyo gihe rero bakomeje kuvugana ariko haciyemo igihe kinini tutavugana ya haciyemo igihe kinini tutavugana yongera kubona ejo bundi nyine ndi mu marushanwa hanyuma mbwira ko nyine agomba kunsapotinga uko ashoboye aribyo birangiye ufite ishati zawe nawe yego yari bwarasubiye mu rugo ibisanzwe yaradusuye hanyuma mwebwe mwarasuye yego muri tanzania aho byari bihe byiza ni umuhanzi mukuru nabonye akurikirwa na miliyoni zirenga eshatu kuri instagram byagufashije iki akimara kubipostinga byamfashije kugira izindi nshuti z'iwabo cyane cyane nibo benshi nabonye bagiye banyandikira mbwira tugomba kugushyigikira Alikiba ni umuntu wacu turamukunda rero kudusaba ko tugushyigikira ni ibintu tugomba gukora usibye nawe n'abandi banyarwanda benshi nagiye mbona batera komantere ya urumva ni ibintu byamfashije byatumye mbona abandi bantu benshi bagenda bantura bakomeza kundebamo icyizere bambwira urashoboye ukomeza ukore cyane
uravuga ko ari umushuti wawe waguhuje nawe no mu familye wawe niwe wamwibukije kugushyikira cyangwa ni wowe wamwibukije ko aya yibonye kuri post hanyuma mbwirire nibi cyangwa ndaramubwira nyine ari mu marushanwa yabonye kuri post cyangwa post y'uwo post yo mu familye aramubwira nyine ndi mu marushanwa aramusobanurira byose arambwira ati abantu ngomba kumusapotinga uko bishoboka kose yanjye biriya nyine mwabonye ese mu ndirimbo ze ukundiye nda hari ya kera yitwa Cinderella ariko nahoze mbona na komantera abafana abenshi bavuze ati ni ukumenyana bisanzwe cyangwa baranakundana ni ukumenyana nta bintu bikaze birimo ni umushuti wanjye nyine tubisanzwe ntabwo mukundana nk'uko nabonye ndabivuga ntabwo dukundana uyu munsi rero uri muri Miss Rwanda ni nabyo twanaganiye ubishyira no ku buzima bwawe umushinga wawe nawe wumvikana nizere ko abantu bari ku kiganiro biteguye gukomeza kugushyigikira nta muntu muri Miss Rwanda uguteye ubwoba nawe icyizere cyo kwegukana ikamba uragikura ku ki icyizere ngikura ku mushinga wanjye nkagikura ku gukora cyane nkagikura kandi kuri support y'ibitekerezo ngenda nkora ku ruhande yaba nkumva ko nyine nta kintu cyatuma nagera ku kamba nshyizemo imbaraga nyinshi ufite umuhigo ki ufite umuhigo wo kuvuga uti ufite umuhigo ki muri Miss Rwanda utabonye ikamba rya Miss Rwanda nande zatangwa witeguye gukuramo rimwe Imana nishoboza Imana nishoboza ngomba gukuramo ikamba mo hariya kabisa hari ikindi wumva utatubwiye wabwira abantu bari gukurikira inshingano na Nyarwanda TV icyo nabwira abanyarwanda ni ugukomeza kuntora bakanshyigikira bakajya handikirwa ubutumwa bugufi bakandika miss bagasiga akanya bakandika nimero 27 hanyuma bakohereza kuri 15/25 bakajya no ku gihe bagatora umutesi leya ni nimero 27 baba bambaye ubufasha bukomeye cyane ese leya bisobanuye iki leya ni umugore wo muri bibiliya avugwa muri bibiliya imico ye n'imyitwarire warayisomyeho yego narayisomye kera ariko hashize igihe murakoze cyane ntakibumva wabwira rikiba ari kiba ni ugukomeza kunshyigikira akabwira abatanzaniya bakandora cyane tugakomeza nyine tukagera imbere no kumushimira yakoze cyane kubw'igikorwa yahore byanshimishije ntibatubwiye ariko ahantu mwahuriye bwa mbere yaraga bavuga muri Tanzania ni mu Rwanda ni inyamakuru ariko batubwiye ko umwaka ari hashize imyaka nk'itanu ntabwo mbizi neza ariko kugereranya nyine nkasanga ngeze no muri itanu ese n'umuntu utarahura amaso na Rikiba wenda uretse kumubona mu ndirimbo bamubwira ko ari mu biki nawe mwahuye wowe yari umuntu umuntu uri hambo aratuje agira urugwiro ni umwana mwiza cyane byaguhaye kuraje kumeza kurashisha amajwi rero cyane umutesi wakoze cyane wakoze nawe